Nitwa Kelly Rowland, musanzwe munzi, ariko nimutanyibuka ndabizi niwumva aka karirimbo uraza kunyibuka. Kelly, I love you. Oh, I do. Here we go now. Here we go. Rero Abanyarwanda nabonye mwanyihaye cyane nyuma yo kugira inama abakobwa bagenzi banjye. Ndagira ngo iyi nama muyumve neza. Navuze ngo ntukemere ko umugabo mwahuye ukuze atuma ubaho nk'umukecuru kandi ariwe watumye usaza. Sinzi ahantu rero, dore ko Abanyarwanda mutiburira. Umuntu waje anyandikira muri comment ibi bintu, uretse mbibasomere mwumve, ngo imico y'amasireyi, wabuzwa n'iki se kwiyitaho ngo udusore tukurebe? Ese koko nakoze ikosa? Ndebera nk'ukuntu ngana gutya, ubu mwamenya ko mfite imyaka 44? Dore rwose nsa nk'agakobwa gafite imyaka 20. Ntimunzi kuva kera ndirimbana na ba Beyonce muri Destiny? Mwiyiteho, abo bagabo mutazababura.